Vugana natwe Yesu, ganira natwe Mwami, vugana natwe Yesu, ganira natwe Mwami we, vugana natwe Yesu, ganira natwe Mwami we. Cyaha umuyaga urakumvira, utaha umuraba urakumvira, wacyashe umuyaga Mwami urakumvira, nucyaha uyu muraba nawo urakumvira, oh cyaha korona Mwami we irakumvira, uyicecekesha Yesu we oh ucyaha uyu muraba Mwami we urakumvira, ucyaye korona data irakumvira, cyaha uyu muraba wa korona uratuza, urakumvira umuyaga wa korona urakumvira, nta na kimwe kitakumvira Yesu we, Yesu we, Yesu we, nta na kimwe kitakumvira. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Turi kuririmba indirimbo ivuga ngo Yesu avugane natwe kandi aganire natwe, kuko umuraba uramwumvira n'umuyaga ukamwumvira. Niyemera kuganira natwe araza kuduha amahirwe yo kugira ngo acahe uwo muraba awucecekeshe, n'uwo muyaga uramwumvira. Iyi korona yumvira Kristo, nta kintu kiri mu isi na kimwe kitumvira Yesu. Niyo mpamvu mbakire muri uyu mwanya kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Ndagira ngo mbere y'uko tuganira tubanze dusenge Imana, tubanze dusenge Imana kugira ngo dukomeze tuganira ku ijambo ry'Imana Imana yashyize mu mutima wanjye. Imana ibahe umugisha. Imana turagushimiye ku bwa Yesu Kristo waduhaye, tugushimiye ko wowe waduhaye ari uturisha imiraba n'imiyaga bituzengurutse impande zose, kuko dufite amakuba impande zose, ariko ntidukuka umutima ku bw'ayo makuba, ntidukuka umutima ku bw'iyo miraba n'ibyo byago bituzengurutse imbere n'inyuma. Turashikamye, turakomeje, kuko tugufite muri twe kandi uri umugabo udasanzwe. Shimwa rero iri jambo tujye kuganira, reka umuntu wese ugiye kugira umwanya wo kugira ngo yumve iri jambo, ahugukire kugira ngo anakangukire kugira ngo arusheho kumaramaza no gusubizwamo intege muri urugendo rujya mu ijuru. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Nyemera mbe umugende ugeza amazi y'ubugingo ku basaraye, ku bafite inyota bose, babashe kunywa kandi bashire inyota mu gihe nk'iki cya korona, muri iki gihe cy'ibibazo. Mwami ukomeze udusure, by'umwihariko aka karere ka Rusizi utugenderere kandi utinde kuri twe, utindane natwe mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane kubwo gutegera amatwi ijambo ryayo no kubasha gukurikira ibi byanditswe byera biri mu ijambo ry'Imana. Imana impaye aka kanya kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo. Nguhaye ikaze kugira ngo tuganire ku byo Imana yashyize ku mutima wanjye. Imana iguhane umugisha natwe. Ni ijambo dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko, igice cya 4, turasoma umurongo wa 35, dusoreze ku wa 39. Ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko, igice cya 4, umurongo wa 35, turageza ku wa 39, niwo dusorezaho. Haravuze ngo kuri uwo munsi bugorobye arababwira ati twambuke tujye hakurya. Basiga abantu bamujyana mu bwato yahozemo, kandi hari n'andi mato hamwe nabwo. Nuko ishuheri y'umuyaga iraza, umuraba wisuka mu bwato bigeze aho bwenda kurengerwa. Yarasinziriye aryamye ibwerekeza yiseguye umusego. Baramukangura baramubaza bati Mwigisha, ntubyitayeho ko tugiye gupfa? Akangutse acaha umuyaga, abwira inyanja ati: "Ceceka utuze." Umuyaga uratuza, inyanja iratungana rwose. Amen. Ndasubiramo uyu murongo wa 39, kuko nukubiyemwo intego cyangwa amagambo Imana yashyize ku mutima wanjye akubiye kuri 39. Uravuga ngo: "Akangutse acyaha umuyaga, abwira inyanja ati: 'Ceceka utuze.'" Amena. Akangutse acyaha umuyaga, abwira inyanja ati: "Ceceka utuze." Umuyaga uratuza, inyanja iratungana rwose. Imana ishimwe, Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Aya niyo magambo Imana yashyize ku mutima wanjye kugira ngo tuyaganireho, kandi ni amagambo manini cyane, sinabona uburyo nyasobanura njyewe ubwanjye, ntabwo nasobanura, ariko Umwuka Wera uri muri njye, uri muri wowe uteze amatwi iyi videwo, uri muri twe, muri njye nawe dukurikiye ibi byanditswe byera, abasha neza kudusobanurira. Njye nshobora kutagera ku mwindani neza, ariko Umwuka Wera twahawe udusobanurira, mu gihe uraba uteze amatwi arabasha kugusobanurira 100%, kuko ngiye gusobanura 100% ntibishoboka, ariko Umwuka Wera, Imana ishimwe, twahawe kugira ngo dusobanure iby'ubwiru bw'Imana. Ibikeya nabasha gusobanura araza kongeraho. Mu gihe uraba ukurikiye iyi videwo, mu gihe uraba uri gukurikirira ijambo ry'Imana, uraza gusobanukirwa kurushaho. Imana iguha umugisha. Intego y'ijambo iravuga ngo: "Mu bwato bwawe Yesu aryamye hehe? Mu bwato bwawe Yesu aryamye hehe?" Imana ishimwe. Mu bwato bwawe Yesu aryamye hehe? Tubikure mu byanditswe, kuko umuntu wese wabashije gusoma aya magambo ahita akusobanura ko Yesu aryamye ibwerekeza. Si byo jambo nshaka kuvuga, ahubwo ndashaka kukubaza wowe: Yesu muri wowe aherereye mu bihe bice? Muri wowe indani Yesu arimo? Wamuhaye umwanya muri wowe, cyangwa Yesu afite agace gatoya muri wowe? Mu yandi magambo, iri jambo riri kukubaza ngo: Yesu afite ahantu hangana gute muri wowe? Atuye ahantu hangana gute muri wowe? Wamuhaye ikibanza kingana gute muri wowe? Imana ishimwe, Imana ishimwe. Yesu muri wowe, haleluya, Yesu muri wowe ari hehe? Ari ibwerekeza? Ari mu bihe bice? Ndagira ngo mbere y'uko nkomeza, tubanze turirimbe. Uyu muririmbyi yaravuze ngo: "Ubugingo bwacu ni bugufi cyane, twabugereranya n'ubwato mu mazi." Niturangiza kumuririmba ndaza gukomeza noneho, nkomeza n'iri jambo. Turaririmba ibice bikeya ariko birimo ubusobanuro bw'iri jambo nashatse ko tuganira. Navuze ngo turimbe iyi ndirimbo ya 30, indirimbo z'agakiza. Fatikanye nanjye kuririmba iyo ndirimbo. Imana iguhe umugisha. Ubugingo bwacu ni bugufi cyane, twabugereranya ubwato mu mazi, tunyura mu nyanja irimwo amakuba, ariko Umukiza niwe utuyobora. Ijuru amahoro, ntabwo tuzongera kwibuka urugendo. Tunyura mu mbeho, mu muyaga mwinshi, ijambo ry'Imana ritubera umucyo. Ubwoba n'amakuba muri ubwo bwato bizibagirana mu ijuru kwa Yesu, ubwo tuyoborwa n'Umukiza wacu dufite amahoro. Muri urwo rugendo kandi azatugeza mu ijuru amahoro, ntabwo tuzongera kwibuka urugendo. Haleluya. Ubwo tuzagera mu ijuru Yesu, rwose tuzashimira Umukiza Yesu. Nta yandi makuba tuzagira ukundi, tubanye na Yesu ubwami bw'ijuru. Nta yandi makuba, oh, tuzagira ukundi, tubanye na Yesu muri urwo rugendo. Ubwo tuzagera mu ijuru kwa Yesu, rwose tuzashimira Umukiza Yesu. Nta yandi makuba tuzagira ukundi, tubanye na Yesu ubwami bw'ijuru. Nubwo uwo muyaga ufite imbaraga, natwe twegereye ku nkombe y'uruzi, nta muyaga uhari, nta muraba uhari, kuri tuzasohora mu mahoro. Nta muyaga uhari, nta muraba uhari, rwose ni ukuri tuzasohorayo mu mahoro. Haleluya. Ni ukuri tuzasohora mu ijuru amahoro, nose tuzashimira Umukiza Yesu. Haleluya. Murakoze. Uriya muririmbyi avuga ko ubugingo bwacu ari bugufi cyane, bivuga ngo twabugereranya n'ubwato mu mazi. Ubugingo dufite none twabugereranya n'ubwato mu mazi. Hanyuma intego y'ijambo iri kubaza ngo mu bwato bwawe Yesu aryamye hehe? Mu yandi magambo, mu mutima wawe, muri ubwo bugingo bwawe, Mana ishimwe, Yesu ari hehe? Yesu aryamye mu bugingo bwawe, mu mibereho yawe, mu mirimo ukora, mu nzira Imana yaguciriye, mu bigutunze uno munsi, Yesu abibayemo gute? Yesu hari umwanya afite muri ibyo bigutunze? Muri ubwo buzima bwawe Yesu afitemo umwanya? Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Imana igufashe kugira ngo wumvire ijambo. Ndabashimiye buri wese wari uteze amatwi kugira ngo yumve ibi ngibi. Imana imuhe umugisha. Mu bwato bwawe Yesu aryamyeho. Mu bwato bwawe Yesu aryamye he? Muri A, mu gice cya A turavuze ngo mu bwato bwawe Yesu aryamye he. Hanyuma muri B turaza dusobanura aho Yesu aryamye mu bwato bwawe. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Amen.